Muraho neza twongeye kubasuhuza tugiye kurebera hamwe amategeko yagufasha kugera ku ntsinzi mu buzima bwawe ndetse no kubaho ubuzima bufite intego. Ugomba kwirebaho ubwawe. Abantu baraza bakagenda. Niba udashoboye gukontorora intekerezo zawe, hari uzabikora agakontorora intekerezo zawe. Rimwe na rimwe ibintu bikubabaza umutima wawe nibyo bigukomeza. Kuba uri wenyine ni ikiguzi cyo kongera intego yawe. Girira icyizere. Menya ko warokotse iminsi utagombaga kurokoka. Ntabwo ari buri umwe uzagukunda muri ubu buzima. Ntubwire abantu buri kimwe kuko ntibabyitaho. Hari bamwe wifuza kuwagwa. Be kind. Ntutuma abantu bagukoresha. Ni byiza kwanga n'abantu kubera ko uri ukuri kurusha uko bagukunda uko utari. Ntugakoresha amafaranga yawe ushaka gushimisha abantu ngo bitume ukena. Guma kure y'abantu batuma wumva uri wenyine. Ahahise hawe ntihakaguca intege kuko ntihazagendana n'igihe turimo. Barakubwira bati ntukigereranye n'abandi bantu. Barakubwira bati ntukirengagize ingufu z'ibigoryi. Nta numwe uzaha intego ubuzima bwawe, ni wowe ufite inshingano. Rimwe na rimwe uratsinda cyangwa se ukiga. Nta n'umwe uzagufasha utabyikoreye. Ibintu by'amafaranga byawe ugomba kubigira seriye kuko amafaranga niyakemura buri kimwe. Igihe cyawe ugomba kugikomeraho. Abantu benshi ntabwo bagikeneye, ntabwo ugiye kukibaha. Ibyo abantu bagutekerezaho si bizinesi yawe, bareke. Ntabwo wasubira inyuma ngo uhindure ibyo wakoze nabi, gusa watangirira aho uri kugira iherezo rizabe ryiza. Kuba uri wenyine ni igihe cyiza cyo kuba twakwitekerezaho. Rimwe na rimwe ugomba kutabonamo abantu ibintu byiza cyangwa se kwemera ibyo bakwereka. Ntugashake kwigira mwiza kurusha uwo uriwe. Ubuzima ni buto, witakaza igihe wanga buri umwe. Ibihe bibi byawe wagize bishobora kuba ibihe byiza wigeze ugira mu buzima bwawe. Wita igihe cyawe wangana kuko buri kimwe uragifite. Iyo utabajije nta na kimwe ubona. Fasha abantu kuko nawe uzakenera ko bagufasha. Nuvugisha ukuri, ntugerageze. Ubuzima ntabwo ari feya, gusa buguma ari bwiza. Abo bantu bose batakubwira ngo komeza, batagutera kuraje, ntacyo bazakugezaho mu buzima. Ntukizere ibikorwa. Ubuzima bworoha ari uko ufite amafaranga.
apana igihe. If you can survive your own thoughts, mu buzima niba warokoka intekerezo zawe, warokoka buri kimwe. if they don't appreciate you, they don't deserve you. niba abantu batakwizera nuko batagukwiye. Learn to heal without venting to everyone. iga gukira ibikomere nta muntu ushingiyeho. To avoid disappointment, expect nothing from nobody. Everything comes to you at the right time. buri kimwe kiza mu gihe cyacyo. And trust the iga process. kwihangana, wizerere mu bikorwa. Failure is a bruise, not a tattoo. Avoid gossip at all irinde costs. ibihuha It's poison to your mind. kuko byangiza intekerezo zawe. The root of all suffering. imizi yo kubabara ni igukomeza. Time always exposes. igihe ubwacyo nicyo kizakwereka umuntu wa nyawo. Stress is temporary. stress ni iz'igihe gito, gusa zikwigisha mu buzima igihe kirekire. If someone is trying to bring you down, nihagira ugerageza kugushyira hasi, uzamenye ko ari inyuma yawe cyangwa ari hasi money yawe. isn't everything in life. amafaranga si buri kimwe, gusa agufasha gukemura ibibazo bya buri munsi. No matter how smart, uko waba uri smart kose, warageze ku ntego zawe cyangwa uko usa kose, nta n'umwe ukunda kwiyemera. everything. kucisha bugufi ni buri kimwe. Don't regret having a good heart. ntukaregerete kuba All udafite good umutima things come mwiza. back and multiply. ibintu byose byiza biraza kandi bikaba byinshi. Don't feel guilty for doing what's best for you. ntukishinje icyaha kubwo gukora buri kimwe cyiza ku bwawe. The fastest way to become better is to surround yourself kugira with better people. ube mwiza ni uko uba uri kumwe n'abantu beza. Be loyal or stay single. binahemuka, That's simple. guma wenyine kandi wiyoroshye. Expect nothing. Appreciate everything. ntukizere buri kimwe, Little things emera buri kimwe define kandi ushimire ku tuntu duke. nibyo bizaguha amahoro Do your y'umutima. best and trust the process. kora ibintu byawe neza, wizere igihe. Luckier you will get. Never take anything personally. ntukagire buri kimwe What ufata others say perisoneri. and do is a projection of their own reality. buri kimwe abantu bavuga niko kuri kwabo. Be forgiving. babarira, Be understanding, wumve, but do not be a fool. ariko ntube ikigoryi. Never say maybe. ntukavuge nk'ahari Say no. mu gihe wakavuze oya. When someone shows you who they are, abantu nibakwiyereka, the first time, uzabizere ku munsi wa mbere. your self-respect has to be stronger than your feelings. kwiyubaha kwawe nibyo byiyumviro byawe. Don't let success go to your head. ntugatume gutsinda kujya mu mutwe, ntugatume gutsindwa kujya mu mutima wawe. The best way to respect uburyo yourself bwiza bwo is to kwiyubaha discipline yourself. ni ukwishyiraho disipurine ubwawe. If you are a giver, niba remember utanga, to learn your limits because the takers ibuka kugera aho ugarukira kuko abakira ntacyo bafite. don't waste your time. with ntugate igihe explanations. cyawe utanga People only ubusobanuro, hear what they want to kuko hear. abantu bumva ibyo bashaka kumva. Accept criticism. igakunengwa, Accept disrespect. ariko ntutuma abantu bagusuzugura. Never give up on Ntugacike something you intege really want. ku kintu ushaka. Difficult to wait. Niba but bikomeye it's more gutegereza, difficult to regret. bikomeye gutegereza kurusha uko bikomeye When you kuregreta. are angry, stay silent. niba ubabaye uzaceceke. You have 3 choices in ufite life. amahitamo 3 mu buzima: Watch things happen. kureba ibintu bikorwa, kubikora, cyangwa se kwibaza uko byakozwe. Stay strong. guma ukomeye. Even when things begin to fall apart. niyo ibintu wabona bikomeye, ugomba kuguma ukomeye. You're being judged no matter what.
uzaguma ucibwa urubanza. You don't have to win every argument. Si ngombwa kutsinda buri mpaka. Agree to disagree. Iga kutemera. No regrets. Ntukabeho wicuza, ahubwo iga amasomo. No worries. Ntukagira ubwoba, ahubwo iga kwemera. No expectations. Ntukagira icyo wizera, ahubwo iga kugira ibintu bigukomeza. Ubuzima ni buto. The calmer you are, kugira utekereza neza bigusaba gutuza. The more you are interested in others, uko abantu ubashakaho ibintu nabo niko bazabigushakaho. Be interested. If you are not falling down, niba utari kugwa cyangwa ngo usubire inyuma, menya ko uri ku nkombe. Hatred is a curse that does not affect the hater. Urwango ni umuvumo. It only poisons the hater. Release a grudge as if it was poison. We suffer more in imagination. Tubabazwa cyane n'intekerezo zacu kurusha mu buzima busanzwe. People change. Abantu barahinduka, urukundo rukababaza, inshuti zikagenda, ibintu bikaba nabi. But remember that life goes on. Learn to say no without explaining yourself. Be a good person. Umuntu mwiza gusa ntuti igihe kugira ngo ubyemeze buri umwe. Never tell your friends your plans. Ntukabwire inshuti zawe imigambi yawe. Ntugatume ubizera cyane. Ntugatume buri umwe amenya ibintu byawe mpaka bikoze. Niba ushaka kuba umwizerwa, iga kutabeshya. The only person that cares about your hopes and dreams is you. Umuntu wa mbere wizera inzozi zawe ni wowe. Kandi ni wowe uzabikora. Forget what hurts you. Ibyakubabaje ugomba kubyibagirwa, ariko ntuzigere wibagirwa icyo byakwigishije. Mastering others is strength. Gusobanukirwa abantu nizo mbaraga, ariko kwisobanukirwa nizo ngufu za nyazo. Even the nicest people have their limits. Your direction is more important intego zawe than your speed. Zifite akamaro kurusha umuvuduko ukoresha. Control your thoughts. Yobora ibitekerezo byawe, kuko ibitekerezo byawe nibyo bizakuyobora. Don't overshare. Ntukagaragaza ibintu byawe cyane. Ibanga nizo mbaraga zambe. Don't make a permanent decision based ntugafata umwanzuro ushingiye ku marangamutima yako kanya. To be the best, kugira ube mwiza, be able to handle the worst. You'll learn nothing from life if you think you're right. Niba wumva kuri mwiza, buri gihe nta na kimwe uziga mu buzima. Stay patient. Iga kuba kwihangana. Happen unexpectedly. Ibintu byiza biza bitateguwe. Never regret a day in your life. Ntukicuza umunsi n'umwe mu buzima bwawe. Umunsi mwiza uguha ibyishimo, umunsi mubi ukagwa experience, umunsi mubi cyane ukakwigisha, umunsi mwiza cyane uguha urwibutso. Life is a one-time offer. Ubuzima ni impano uhabwa rimwe, iga kubukoresha neza. Be yourself. Ba wowe. People don't have to like you. Abantu ntabwo ari ngombwa ngo bagushime. Ntubyiteho. Free yourself from society. Jya kure y'ibitekerezo by'abantu, kuko abenshi muri bo nta gitekerezo bafite ku bintu ukora. Ubwa mbere birababaza, ariko bikagukomeza. The family you create is more important. Umuryango ukora uruta umuryango wavuyemo. Life is short. Ubuzima ni buto, ariko ibubemo. Urukundo ni ruke, rufate. Umujinya ni mubi, uhambe cyangwa ushyingwe. Ubwoba ni ubugoryi, hura nabwo. Urwibutso ni rwiza, byishimire.
ayo yari amategeko yagufasha kugera ku ntsinzi mu buzima bwawe no kubaho ubuzima bufite intego. Murakoze.